kwezi kwa munani no kwa cyenda ewana witegura no kubyara nari mfite imbaraga nagiraga imbaraga rero nkimara kumenya ko ntwite nagize ubwoba yafite amatsiko kure agasura kina niki kiza cyo kubyara muya cyo kwibaruka ikintu kiza cyabyo umenya agaciro k'ikiremwa muntu noneho ikintu kibabaza ibinyamakuru biri professional apana nibinyamakuru umuntu abatazi byabaye ngombwa ko mvugana nawe ndanavuga ngo iki kinyamakuru cyane kizongera kwandika You already know my people out there. You didn't call me a good bad boy, shot a cool believer, champion, most a conqueror, free, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the top ballet, top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza, number one. I live the life I love, and I love the life I live, the top shatter, number one. Blessed, blessed mama, blessed lady, number one, Miss Muyango. Is it? Can I call you Miss or you're now Mrs.? Yes, ni Muyango, Claudine, Wase, turi kumwe kandi kanya kuri ya TV show, ndabizi mwarimu mukumbe muri benshi we, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kuse turahera. Mere. Yago, aho. Vuga iki ndeke iki? Uvuga iki? Ako nayo mukumbe nani. Nanye nayo mubye abakunzi ba Yago TV show. Cyakoze wambaye neza. Merci. Ikanzu wayiguriye he? Niba wenda ntacyo bitwaye kwavuga ariko niba ikintu bitwaye no mushito wanyu zicuruza bitwa ZD. ZD. Acururiza he? Okay, so far nje nago ndagera kuri shop yo ariko muhamagara kuri telefone. Mhm. Ufite ibisuko byiza. Ninde wagusutse? Reka mbaye nimero ye. Umuntu wagusutse. Kuko ubu ni ngombwa barazishaka. Ariko hari umuntu ushaka kubibona akabona. Of course, ari umuntu kuvuza gushyiraho nk'ibyo bintu ushyizeho. Shyira bakabona ukuntu. Ngira gute mbasubiza sebyo yitwa Anna akorera Kimironko. Anna akorera Kimironko. Nimero bashaka nimero ze ni 07 788 35 34 35. Okay. Hanyuma aka makeup ninda gukoreye makeup cyangwa se makeup ni naziguze kwa Vanessa Her Majesty. Eh, lipstick, iyi makeup yose mfite. Hari n'ibindi ndi buriya ntisize ni byinshi ni bibi. Niwe wayikoreye kwisiga nyine. Uvuga ngo waraguze then niwe wisize. Eh, ninjye wisize. Yago ntiwabibonye se. Cyakoze. None. Ubu abantu bakuganiye se wabasigira? Nshobora ko nawe bakorera ntibabikunde nicyo kibazo. Oya ariko barimo kukureba mumurebe neza, mumurebe neza, mumwitegereze. Utwara ninde wagusigiye natwe dusize neza. Ni umujama. Yakoraga muri salo yacu ariko baramutwara pe ibaze ariko ndacyamuteza imbere ndamuhamagara akaza kankura hano mu rugo yitwa Isa. Isa reka nawe tumushimire ndabona no kubirenge niwe. Oya, kubirenge ntagariwe. Kubirenge ni umujama ukora kwa muri agi, kwa agi agi after shop ariko ibamo na agi wa Murangwa cyangwa agi uyu nguyu agi nkuru nziza agi no munini ufite shop y'imyenda uno munini ya umujama wansiz agi twagusuhuje big up on yourself ibanyishure mano abo bantu bose rero tuvuze mega credit bayitunze abo bantu bose tuvuze hari impamvu nari nabakubazaga guhera ku ikanzu guhera ku wagusize guhera ku wagusutse guhera ku waguzeho makeup guhera ku wagusize kubirenge kugeza kuta amashesi nkweto udukweto ubundi tuba tuguriye hehe uratuguriye n'agasani keza n'akakomo wambaye ku kaboko nako ndabona ara udukweto natuguze kwa Linda. Linda makeup agasaha ko naka gift nago nzi kaguriwe hanyuma kano kantu hari utuntu njya no darling online kaje ari aka gift nyine bakongeye abo bantu. Hari ahandi tuvuze se wenda wambaye nk'ikintu tutigeze tuvuga tumeshoni ngo abadufashije kugira ngo ahandi naho yago nesorona naho byarangiye. Okay, aba bantu bose kuntu tuma mentioninze muhite nimero ya Muyango murayifite. Iki kiganiro kikimara gusohoka mukimara no kukireba
momo ya muyango ize ku kuvibura araba kanzo ryo tugiye kwa rinde Zedi yeah. Ari wagusutse Ana ari udukweto tuguriye Linda ari ha majesty mwese momo ya muyango nibitabo nzagaruka mu kindi gice cy'ikiganiro bivuge ko nta kintu mwigize mukora dore turamenshunize kuri ya go TV show kandi ikiganiro kirarebwa n'abatsimukirarebwa n'abantu benshi butuvugana ubwo rero turacuruje ngaho namwe mugira icyo mukora kuri mobile money ya muyango ubuzima se bumeze gutumeze ute bumeze neza abantu bari bagukumba ari benshi bari kwandikira ati wadushakiye muyango kuko ko yabyaye akajya akatuganiriza tukamenya uko bimeze ase wo nicyo washaka kugira ngira ngo abantu bari bazi kutari muzima cyangwa se wenda utameze neza cyangwa se ikintu meze neza maze igiye meze neza umaze igiye umeze neza banzu basuhuzeho abari mu Rwanda n'abatari mu Rwanda bagukunda banagukurikiye abantu mukurikira ya TV show abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda mwese abakurikira yago banakunda muyango so ndabasuhuje mumeze neza abakurikira yago banga muyango nabo turabasuhuje abakurikira yago banga muyango ako yago kuki bibanda kurakuka kuki abankunda utabavuze kabiri abanyamuka wabavuze kabiri Reka abagukunda bo nibo benshi reka tubabwire ngo big up on yourself yeah. Muyango nguyu tugiye kumubaza ibibazo twamutegura ibibazo byinshi koko bya bintu byose mwagiye munyandikira inbox nubona muyango uzamutubarize bino bibazo by the way mbere yuko nkubaza ibibazo nkuhati ibibazo hari abantu bamaze iminsi banyeke bangira ngo nimura nawe nzakubwire ko bagukunda ariko ntago nakibuka amazina yabo harimo ngira ngo umukobwa wananyandikiye ejo yitwa ndewe arambwira ngo ubutumwa bwanjye wabusohoje ndamubwira yego nabusohoje ambwira ati kandi nizere ku muyango ari buze kubona posti yanjye ngo yagupostinze kuri Instagram story avuga ngo basi ngaze kuyibona ngo basi binyereke ko yayibonye basi ngari posting nyine ukumve abantu mwese mujya munyandikira mumbwira ngo mbabwirire muyango ko mumukunda dore nguyu turi kumwe muya ni benshi reka bose mbashyire nyine mu zimwe mubwire ngo ufite abantu benshi bagukunda afite abantu bajya banyandikira bambwira ngo muyango turamukunda hari n'amamesaje maremare njye nakira ngo muyango impamvu mukunda ni iyi Aline Gahunga impamvu mukunda ni iyi DJ Brian impamvu mukunda ni iyi Anita Pendi impamvu mukunda ni iyi ugasanga nk'umuntu yanditse mesaje ndende ariko izina ryawe rikazamo akandika ngo Miss Muyango uzamumbwire ko mukunda kubera impamvu izi n'izi kwihangana kudapfa gusubiza abantu nabi kutagira guti ibyo byose ugasanga rero ntabwo izo message zose najye mbona umwanya wo gutangira ni doru yu ariko abantu mwese mwigize munyandikira mwumvira ngo mbasurize muyango ngo mubwire ko mumukunda dore ndabimubwiye muya ufite abantu bagukunda merci ibirenze ibyo ngibyo n'ibyo tugiye kuganira turahera sitahirahe mukagira amagambo ko yakwisha bugamo wa DJ Brian nabuzaho mera turahera ako makuru ya DJ Brian ameze neza ejo twaravuganye arimo aregeranya amafaranga yo gufasha babana kugira ngo bajye ku ishuri tariki 11 numva rwo bazasubira ku ishuri muya turahera rero mbere yuko wibaruka impamvu ariho turi buhere no kubera iki yivuge Ase yago kuki buri gusa uraza gutuma yanye nseka oya reka nisekere okay. Turahera mbere yuko wibaruka uyu munsi nabonye umuhungu wanyu amaze no kubicyamamare kuri Instagram abantu amaze kumufurenga ari benshi bivuze ko ariho yaraje ariho noneho ureke bya bintu by'abantu bandikaga ngo muyango yibarutse kandi atari baruka izo nguru twarazibonye ugira n'icyo uzivugaho kuri social media zawe mbere yuko wibaruka hari n'abantu bahise bonavuga bati kuki twabeshywe kubera iki muyango yihakanye umwana kandi atwite ibintu nk'ibyo nyine nawe urabizi ndavuganireka abari utuzahera turebere hamwe ese mbere yuko wibaruka wari ubaye ubuzima bumeze gute ese abantu b'inshuti zawe mwabanaga gute ese komenti zikomeye zinababaza zimwe na zimwe wabanye nazo gute wazakiriye gute okay mbere ku cyambere waruvuze ngo abantu bavuze ko nihakanye umwana ngo bihakanye ko utwite okay ntacyo reka abo bantu nyine mbasubize sibyo njyewe ntabwo nigeze nihakana umwana sibyo kandi kuba namwemera ntabwo nari kuza hano kuri ya TV show ngo mvuge ngo njyewe ngo ndatwite
ngo ngende ku Nyarwanda mvuge ngo ngiye ngo ndatwite nyende kuri televiziyo ngo mvuge ngo ngende atwite kuko so far nta numuntu ndabona ajya kuri social media ngo avuge ngo ngende atwite agaragaza ikintu bitse kandi suko badatwita tuvuge ntago wenda ari kuvuga ngo aba nabazwi nta numwe ndabona wajye kuri social media ngo mbone yarerekanye ngo ngiye ngo ndatwite sinzi impamvu gusa ikintu kiriyo ni kimwe nago nta munsi numwe nigeze magarika ubuzima bwanjye icyo nagombaga gukora naragikoze sibyo kandi nta kintu kimwe nize nkora cyatuma umwana wanjye yagira ikibazo kuberako urugero nimba ari mu mugi narahajyaga abambonye barambonye nago nigeze ngenda nahishe nda yanjye kandi ndanago uhishe kikabura bizi amafete na aho nashoboraga kugera hehese mu bikorwa byanjye mu kazi babonye ko nari mfite na nuzi ya techno kwarabiye unagiye muri icyo kiganiro ndabyibuka nari mfite bebe yari afite nk'amezi nk'atanu hari mu nda so kuba naragira ubuntu bwo kuba ntagenda ngo indigere hano so kuvuga ko nari kugenda nanjye ngaramye gutya ko zinagombaga gukora nago nagombaga nonese umwana yavuka nk'ubu ngubu maze almost amezi nk'abiri nakora byakuba bimeze gute Tekno bari kumpamagara ngavuga ngo no ngo ngiye ngo ndatwite ngo bimeze gutya nkanga kujya gukora ntago bishoboka kugira ngo gusa nkunde nshimishe umuntu ureba Yago TV show kujya nshimishe umunyamakuru wandikira Inyarwanda wandikira igihe ntago byari gushoboka Yago ariko abantu banzi neza twagiye duhura na nemwe nigeze mpura na mungu mpishinda no nabaga ndi njyewe na kabisa kugeza ku munota wa nyuma aho nananiwe nkavuga ngo ngomba kwicara mu rugo kandi nabwo nago cyari gihe ibyumweru bibiri byonyine nibyo nibwo numvishe okay kanicare mu rugo ariko ubundi nari active naragendaga abantu barabizi icyo nakoze nokuza muri social media mvuge ngo bimeze gutya yes ndakeka nabasubije reka twigire ku rugendo rero reka ngwite urugendo runagoye cyane ni urugendo rwo kurema urugendo rwo kurema ni urugendo rukomeye cyane kuko hari abantu twaganiraga ejo ndababwira ngo ndumva ari abakobwa ndababwira ngo ahubwo se si babana b'impanga ntibabana b'impanga ni off camera turimo tuganira ndababwira ariko sinzi ikintu bari bavuze bavuga ngo abahungu hari ukuntu ngo baba bumva duciriritse abakobwa ugasanga baratwurira baratumenyera nkabwira ndababwira ndi kuki mwebwe mwemera kumenyerwa nuko nababwiye ndabwira ariko mwari mubizi ko ari mwebwe Imana yagiriye icyizere cyo kugira uruganda rw'iremwa ry'umuntu uzi ko ari mwebwe Imana inyuzamo inanga z'umugabo n'inanga z'abazanyu z'abagore umuntu akabaho ukamutwita amezi icyenda ukamugendana nyuma y'amezi icyenda ukamushyira ku isi ubwo bushobozi Imana rero byisanga abagabo nabyo bashobora iravuga ati buriya abagore nibo bashobora kugira gushobora kino kintu ni nayo mpamvu ngwise urugendo rw'irema wakoze ndagira ngo wenda udusangize hari bagenzi bawe bakira abakobwa batarabyara wenda hari nabagize nibibazo inda zabo zikavamo tunabihanganishe batigize bagira amahirwe yo kurera umwana ngo amukikira amubone urwo rugendo ubwi umuntu akubajije ngo ni urugendo rwagenze gute ese ibintu biri common abadamu cyangwa abamama muhuriyeho kubijyanye n'urwo rugendo rw'irema amezi icyenda umuntu ari mu nda yawe akarinda agera ku isi ni urugendo wagira gute wasobanura gute ndero yego nago babyoroshye pe bigusaba kwihangana atari ku rwego ruri hasi kuri evo iri hejuru pe abamama bose bakuriye ikiganiro ndabizi barumva ibyo nshatse kuvuga bigusaba kwihangana kubera ko se nyine hari abantu usanga batwita bamwe bakagira ama depression abandi nyine akajya ahorana agahinda you know ni ibintu nyine okay ntago nse nanjye ukuntu bigenda gusa icya mbere hari igihe kigera ukumvurananiwe hari igihe kigera ukabyuka ugasanga wazanye nk'umutwe munini wazanye amatwi wazanye nawe kwiyakira hari igihe bikunanira ni ibintu byinshi bigenda bikuba urumva amezi icyenda it's almost one year urumva njyewe uyu mwaka wose nawe umaze meze gutyo ibaze nawe umwaka ibintu wakabaye ukora mu mwaka ukabikora uzi ko mu nda yawe harimo umuntu so biba bigoye nyine kubyihanganira bisaba umutima ukomeye pe nakubeshye yego bimwe mu bihe bigoye wagiye ucamo mu gihe umuhungu wawe
dore ko mwibaritse umuhungu yari akuri munda bimwe mu bihe bigoye wagiye ucamuvuga ngo ni bihe mba nzibuka nkanubahira umudamu uwo ari we wese mu gihe mbonye ko atwite cyangwa umukobwa wese nabona ko atwite uzi ibaze njewe ubundi ukuntu bimeze niyo najyaga kwa muganga sinzi ukuntu wenda niba ari uko nari nkiri mutoya numva mfite imbaraga ko hari mwe gihe wajyaga kwa muganga yago ukabona nk'umu mama neza pe arananiwe waba ugiye no kwinjira ufite appointment kwa doctor ukavuga ngere kambe ndetse pe no muntu biragaragara ko ananiwe ukamubona no kumaso ukabona arananiwe so wenda ibyatuma nubaha mama cyane ntago biri muri icyo kibazo mbajije kubera ko ngiye ku munota wa nyuma nibwo nahise mvuga ngo aba mama bubahwe ku munota wa nyuma nyine wa nyuma so sinzi niba ushaka ko ariho mitangira mubwire impamvu oya ni bya bihe ubanza kunyobombere kugera kuri wa munota wa nyuma urananirwa umu mama horananiwe yatwite urananirwa ariko ubwo ni mu mezi ari hejuru hanyuma muri mezi abanza yago urarwonye nararwaye ako amahirwe nagize twa turi be badushize muri ya lockdown yo mu kwa kabiri nararwaye hahandi nagezeho nkavuga no nago none ni normal ariko narihanganye nakunda ariko nararwaye cyane n'abandi ba mama bamwe nabamwe nyeka ko bararwara ukananuka kurya bikakunanira nyine hari igihe bavuga ko ngo iyo ugisama nyuma y'igihe gitoya ngo hari ikintu utwariza ukumva uragishaka wowe nkawe ukimara kumenya ko wasamye cyangwa mu gushaka kwawe wumva gushaka iki ngo twita kwawe donc hari nk'abantu nyine uru nk'uko bivuze ashaka nko gushaka urugero nk'ibumba cyangwa ibitaka cyangwa ngagashaka wenda ngo nka keke ya simba utuntu nk'utwo nako byizize bimba nuba wowe nta kintu wigize utwari narajyaga akantu kose mbonye oya uretse gusa umva uri kumva niba ngeze ahantu nkabo ndabiteke nyine ikintu icyo ari cyo cyose ariko wenda wambaza ibyo nanze wanze ibihe rero nanze inyama inyama ntabwo ugomba kuzishaka numvaga kandi mu busanzwe urazikunda cyane uzi impamvu se numvaga ntashaka inyama numvaga ko batetse natekereza ko kuba batetse nshobora kuza kunanira noneho umuhumuro w'inyama ni wowe utuze si ibintu ndi kuganira mana kandi wenda utaranaza wo kubishyiramo ndabaganiriza nyine inyama nizo nanze ndazanga ikindi nanze ni iki nta kindi icyo kunywa ntacyo wahise wanga mu byo kwenda wumve nka fanta ntuyishaka oya fanta nayo nywaga amata narayanywaga icyo ntanywaga ni nk'icyayi kirimo amata niwe akamukaro ariko rimwe kera nza kumva ko nakatari keza ndagaparika mu mezi yo hagati noneho ubwo nubwo ku kwezi kwa kane kugeza nko kwezi kwa gatandatu kwa karindwi wari ubayeho ute wari umeze ute byari byiza bigeze nko mu mezi arindwi ukwezi kwa kane kuko nibwo bumaze gukira neza ukwezi kwa kane ukwezi kwa gatanu ukwezi kwa gatandatu nari meze neza njya no mu kazi nta kibazo nyine ubuzima bwanjye bumeze neza ku mezi arindwi nibwo nyine utangiye noneho umubiri nibwo butangiye kwaki kuko amezi arindwi ushobora kuba wabyara umwana akaza banyandwi abantu bavukira amezi arindwi nibo bakunda kwitwa banyandwi niyo mpamvu buriya ayo mazina yagiye yitwa abantu kenshi ntabwo nari mbizi nabyo aruzi amazina nk'aya ngaya akurikira ba mukaminani nyiraminani nyandwi abo ngabo banyandwi baba baravukiye amezi arindwi akenshi no ba mukaminani baba baravukiye amezi umunani abenshi numva ko amezi arindwi baba wabyara niyo umubiri wawe watangiye kwakira iki niwe watangiye no gutegura n'ukuntu umwana yaba yaza n'ibiki byose nibwo natangiye kujya nanirwa ibintu nyine bimwe na bimwe nkagira ubunebwe nkasinzira ku kazi ndabireka nkajya nyine nkora ibintu biri aho bisanzwe nongeye kugarura imbaraga kwezi kwa munani n'ukwa cyenda
witegura no kubyara nari mfite imbaraga nagiraga imbaraga nkikorera ibintu byose bakambwe gukora ibiki wagiye wicara umva nyine na umva mfite imbaraga umva ndi active muri ngiyewe yes ndagira ngo utubwire ikintu abantu wende batajye batindo cyane bakagifata nk'ikintu kiraho ariko unyemere tugiha agaciro gutwita nabwo ari abantu bose batwita ntabwo abantu bose bagira amahirwe yo gutwita hari abantu bifuje gutwita barabibura gutwita kuri wowe ubifata gute ese ukimara kumenya ko watwise cyangwa utwite wabyakiriye gute muri wowe rero nkimara kumenya ko ntwite nagize ubwoba ko sinajyaga niyumvisha ukuntu indi zikagera imbere numvaga yaturika amseri kubivuga gutyo uriko nyine nabishyiye muri logique kumva indira agenda z'imbere ije imbere ije imbere numvaga bitabaho wenda urusanzwe uri na maneke wifitiye inda yegeranye kose waryama gute ufite nyine wa no uzi kukubwira ngo ni ukuryamisha urubavu imbavu nyine nagomba kugarama nagomba kuryama ukubonye ubuzima usanzwe uryama nk'iki nk'umusazi akaguru kamwe kari hano akandi kari hano byiyorere ibyo si bigarukaho abakobwa birarira gutyo barimo barabyumva bahita babyumva nanjye nari ndi muhumura ntibagire ikibazo nabo bizagenda neza kasikazini na kusini kuguru kumwe kuri kasikazini ukundi kuri kusini byihorere ntabwo ibyo bigarukaho ariko nsigaye ndyama nk'inkumi neza nta bintu nyine byo kuryama nk'agasazi yes aje twa turi kuvuga iki nyine ukimara kumenya ko utwite wese ugira ubwoba nese ngira ubwoba dusempe baze ngira ubwanga bwa yewe bizagenda gute amezi naya barankumva ni menshi ibintu hata mwanda pfuye mbese sinzi ko yago birandije tunabyihore tubifeho tubireke dukomete utanye guseka yuretse ibintu byatuma gutekereza ko ubuzima burangiye nyuma yo kumenya ko utwite nibiki ni ugutwita amezi icyenda ni ukuba wenda ni ukubona inda igira gutya ikaza imbere numvaga bitabaho kuko niyo nahuraga n'umumama nabwe si uyu sagiye gupfubura nkakureba nkakwitegereza nyine iyo fenomena ntabwo najyaga nyumva ku gihe kizagera nawe ugatwita ariko narabyukaga nkabona ntayi tubyumva niki ukabona kari sex tubyihorere ibyo hanyuma ni ryari wageze ukavuga ngo wow I'm proud of my baby I'm proud of my ni ryari kuburyo uvuga ngo none ndumva ndi proud yiyinda nubwo natekerezaga ko iyi fenomene itabaho kuri njyewe ariko no kumva uri proud ni ryari ni kumeze nkangara umwana ko ndabatangiye kunyeganyaga mu nda nibwo nyine natangiye kujya havuzko harimo akana najya kwa muganga bashyamo heartbeat yo nkata numva nyine tubyorere utaje kunsinisha mu n'abantu shobora yego hara akombega we usukuje subiriza mu muntu naye ari kumusubirishamo abuze ikintu nabi ukonya ngo uti ubushaka akivuga neza niko yego uri kuntera pressure hanyuma itariki niba uyibuka kuko burya bajya bavuga ko abadamu aribo bamenya itariki batwitiyeho ni itariki ufata gute itariki mfata neza neza ugushatse kuvuga iki dusobanure ndayubaha urayubaha urayizi yabijya guhura n'itariki mwanditse kuri Instagram yanyu mwese Instagram bio yaba wowe ariko siko ugeze kubimbaza ushaka ugira umunwa nigeze kubimbaza kuri iriya tariki urikumva uzagukoraho ubundi ubumbaze iki none se agatariki narakabona okay reka none ubu nkakubwiye nibazaho si yari itariki 17 z'ukwa mbere z'ukwa mbere yes hayo nibwo nabimenya ko nagaribwo natwise umwana ariko nibwo wabimenye yes nibwo nabimenye iriya tariki 17 ryo kwa mbere kuki ariyo mwanditse hariya nuko yuko twabimenye ubwo itariki nyirizina itariki yo ntago usha uwo ntago ubuyizi kumva ushaka kujijinganya ariko iyo ugiye kwa muganga ho ushaka kuyimenya usibye ko nahise nyine ngerageza ndayimenya ariko
nagusha kupfa kuyemera. Yes, ariko itariki nayo menye ni iri ya rero twatashye ku Instagram. Ah, ubuse mwayikoyo cyangwa iracyariho? Yavuyeho. Yavuyeho, mwashyizeho iyihe? Sage, ahubuse hariho itariki ra, nduma nta matariki none ari. Wanareba ariko? Eka nde, ako nta tariki riho, winjire injajwa. Reka nde. Wareba rwose. Yago natarikiriho. Natarikiriho. Ubwo abantu bajyaga bibaza kuri ra tariki, nyaboneka nizere ko musobanukiwe. Tariki 10 ni 17 z'ukwa mbere. Ubwo hari muri 2020. Oya, uno mwaka. 2021. Wow. Kuko urumva turi mu kwezi kwa 10. No, kuri kujya kure. Turi mu kwezi kwa 10. Ubu turi mu kwa 10? Yeah. Turi mu kwa 10. Okay. Uba utangiye kumva ufite imbaraga nyinshi. Bimwe mu bintu bamwe mu nshuti zawe wenda bakubonaga urumva wowe mbere yuko twita nayo wabonaga abantu batwite ukumva biguteye ubwoba. None abakubonaga bo bakubonaga gute bakuganirizaga iki? Umva ari nk'igihe nageraga ahantu. None tuvuga urugero nk'ahantu nyine batanzi kwanze. Ari nk'umuntu ugiye umbonye nk'ubwa mbere wenda nk'umukobwa. Umwana kandi bamagutya akunda. Nakure amaso namure akabwo njya kundebera ndando gukubita ashaka nyikongera kareba nyine barumirwaga abantu bose no babona n'ukuntu ndi kubihaduringa bakabona nago byumvikana. So nyine yari abo byatunguraga hari n'abandi nyine babaga baramenyereye duhorana nyine njye baramenyereye ariko nabo bakanyuzamo bakambwira uko ufite umuntu bakabimbaza nabo. Nawe urimo uraseka. Hanyuma ni ryari wamenye ko utwite umuhungu? Mfite like amezi ane. Amezi ane nibwo wamenye ko ari umuhungu. Wabyakiriye gute? Kuko umwana wese ni umwana ariko hari amahitamo y'umuntu. Wowe ushobora kuba uravuga ati cyazama agakobwa kakaba imfura yanjye, kimenya akavuga ati cyazama umuhungu, ariko wenda mukaba mwahuriza ku kintu kimwe. Nabyo byashoboka. Ugendanye n'umuhungu cyangwa umukobwa, njye uwari kuza wese nta kibazo, mvuga mwishimiye, nanjye mvuga mfite amatsiko. Abaye umuhungu ndavuga karabaye. Ndavuga ko hari impamvu uri Imana impaye umuhungu bwa mbere. Ako ife warishimye. Washakaga umuhungu? Simbizi, niba yashaka umuhungu ukomere ntabwo twe twabivuganyeho. Ariko bavuze ngo ni umuhungu, nabonye yishimye. So nyuma yo kumenya ko ari umuhungu, burya hari imihindagurikire y'umubiri ku bijyanye wenda no gutwita. Abadamu bo barabizi, uranabizi cyane kundusha. Ngo iyo utwite umuhungu hari karakteri ugira, iyo utwite umukobwa hari amakarakteri ugira. Wowe wari ufite aya makarakteri kubera ko wari utwite umuhungu? Iby'amakarakteri rero barabeshya, ni n'ubundi ni attitude nyine. Uyu munsi ushobora kubyuka wishimye, ejo ukabyuka ubabaye, ejo gutyo gutyo gutyo. Ntago byo namenya ngo nahindutse ibi n'ibi mu bigendanye n'imyitwarire. Ku munota wa nyuma cyangwa se mu minsi ya nyuma, uti nari mfite imbaraga, ujya kujya kwibaruka, byari bimeze gute? Ni umunsi kuri wowe ufata gute? Ni itariki kuri wowe, muri wowe umuntu agwe ngo amatariki uha agaciro, ntekereza ko niyo tariki yazamo. Wari umunsi umeze gute? Wari umunsi wabyutse gute? Wiriwe gute? Byari bigoye ku munota wa nyuma. Byari bigoye cyane ku buryo sinzi uko nabivuga, gusa byari bigoye cyane. Apana blaga, apana jokes, byari bigoye kuko ababizi barabizi, abatabizi nabo bamenye ko gusa ko bitari byoroshye nta kindi. Wabyutse urumva hari ukuntu umubiri buteye, ariko hari igihe kigera ukumva nyine uwo munsi ushaka kuba utari burenze. Yewe, donc mbere y'umunsi ko nabyari ku cyumweru, ariko kwa gatandatu natangiye kumva like signs uko
Okay, ibise mukakeya. Ndihangana ndavuga oya nzagenda ru kunota wanyu. Nirwa meze gucyo nijoro kwa kuntu nyine uba wihangana n'undi waramenyereye ibyo nge nako nere mu buzima bwa. Ngomeza kwihagararaho ku cyumweru umunsi wose nirwa meze gucyo bigeze nko mu masaa 10 saa 9. Zamanwa ku cyumweru nibwo nyine nabonye ikimenyetso gishobora gutuma njya kwa muganga byihutirwa nagiye kwa muganga nabyaye ari nka saa yine n'igice za nijoro zishyira saa tanu ariko ubwo n'ubundi saa sita za nijoro zageze nkiri nabyariye nibwo nyine nibarutse ku cyumweru ubwo ugeze kwa muganga asanga he niba ubyibuka yageze kwa muganga saa kumi n'imwe za nimugoroba gutyo ndarindira nyine aho hari abandi barindiriye saa tatu zigeze ukirindiriye irindire saa tatu rero nibwo saa tatu gutyo half saa yine nibwo nagiye kubyara ubwo muri icyo gihe wari urindiriye ibiganiro waganirizwaga ese ninde mwari muri kumwe ese wiyumvaga gute nawe nshaka kubigarukaho wiyumvaga gute nibise ni ukuribwa ibise cyangwa byagezeho biragabanuka oya ntabwo nababaraga nari meze neza kuki utavugaga ati ko numva meze neza wasubira mu rugo ukumva wagumaho oya byari nagombaga ntabwo nagombaga kuva kwa muganga nabyaye nagombaga kubyara uko byagenda kose ukimara rero kugera aho wagombaga kubyarira hari uburyo umuntu the way someone can be treated by doctors or nurses ukinjira aho ugombaga kubyara ntekereza ko hagombaga kuba ari ahawe wenyine nk'uko n'abandi bashobora kubyarizwa n'ahandi hatandukanye ariko habo habonyine ukinjira nk'ibintu wibuka watekereje ku kanya ukinjira ukibonana n'abanasi cyangwa n'abantu narinze ngera nyine aho ngaho niyumvisha ngiye uburyo uko biri bugende ntabwo nabyumvaga numvaga bitabaho ariko nyine finally nagiye kubona mbona birabaye ariko ntabwo niyumvisha ukuntu ndi ntabwo nabyumvaga wabyaye ute akabebe kawe uko ibyo ari byose abahanga mu by'ubumenyamuntu ndetse n'ibya biyoloji bavuga ko ikintu cya mbere nubwo umubyeyi yaba arimo kuribwa n'ibise bingana gute ikintu cya mbere aba yifuza kubona ni umwana we niyo yaba yatewe ibinya bingana gute iyo umwana we amaze kuva mu nda ageze hanze ikintu cya mbere aba yifuza kubona ni umwana we icyo gihe rero nagira ngo tubwire amasaha niba uyibuka ibyakubayeho operation wakorewe aho wari uryamye ibyo watekerezaga bibwira ko bidashoboka wari utangiye kubibonesha amaso uvuga ngo bya bintu birashoboka bya bintu bibaho utangiye noneho kumva urimo kubaha ikiremwa muntu by'umwihariko ku mudamu umugore wese cyangwa umuntu wese wabyaye ibyo byose bibitekereza uko byazaga icyarimwe mu gihe gitoya wari umeze gute ese operation wakorewe kugira ngo umwana wawe agere hanze akimara kugera hanze ibyo byagenze bite ndashimira abaganga cyangwa umuntu wese wa my service ukorera i Kanombe ni abantu beza cyane so ni abantu beza pe nyine banyakenye n'uko nanjye bambonaga urumva hari hahantu ugiye abantu bakakubwira nabi ariko icyiza nanjye ntabwo nabagoye ntabwo ndi umuntu ugora nawe nyine nari ndi kuganira nabo uko byagenze kuko sinari ndi kuganira nabo mbabaza ese we witwa nde akambwira we witwa nde bakambwira tukaganira umva bananshyiraho indirimbo kuri YouTube turiyumvira nyine nta kibazo twari twifitiye tumeze neza wasanze bakuzi hari ukuntu ugera ahantu ugasanga abantu bagiye guha serivisi barakuzi cyangwa se ntibanakuzi mvuze ngo ntabwo bari banzi nahamba beshye hanyuma rero muya ubwo isaha yo kubyara igera urumva ko wibuka n'amasaha ukibuka n'itariki ijya kugera wari uri he aho wari uri wari umeze ute wumva gumerewe gute mu mubiri sinakubwiye ko nameze neza yabwo nameze neza ibintu watekerezaga muri ako kanya isuku byari ibihe utangiye kubona ko fenomeni utatekereza ko yakubaho igiye kukubaho utangiye kubwira ubwonko ko bigiye kuba nyine yepfe uriya munsi ubundi nari nabaye iki byagoye nanjye simbizi ntabwo nzi nanjye ukuntu numvaga ameze wabyaye neza
kubyara kwa nyine ndavuga operation gukorerwa operation n'abaganga igihe byatwaye hari giye ngo mudamu bigorana agatinda kubyara bikaba byafata amasaha menshi ubavuze uti nageze kwa muganga saa 10 cyangwa saa 11 saa 3 banjyanye aho ngo kubyara nageze kwa muganga saa 11 none nyine za process zo kujya ngo bakujyane wenda muri waiting room aho urindiye negezemo nka saa moya saa 12 saa moya nero nabyaye sa hagati ya saa 4 n'igice na saa 5 ubwo nibwo nibuka umwana nyine yaje ubwo hari tariki zingahe nibuzibuka 29 z'ukwezi kwa 8 no kwa 8 right sorry haje tumukwa kangahe kwa 10 Jina, no nabyaye mu kwa 8 tariki 29 z'ukwezi kwa 8 numva habura ngiye nk'iminsi 2 cyangwa 3 ngo twinjire mu kwa 9 habura umunsi umwe twinjire mu kwa 9 umwana wawe akimara kugera ku isi rero nkuko nabikubwiyemo hagati navuze ngo hari igihe bavuga ko uba wumva ushaka umwana wawe wese umubona cyangwa hari aho yabanje gushyirwa nibuka ko karize abanza nyine baragatunganya barakambika neza ya bamunzaniye nyuma wumva kumeze gute utarabona umwana wawe muri ako kanya kabaye bataramukuzanira nubaga mfite amatsiko yo kureba ukunasa se turasasa nyine nimvaga mfite amatsiko yo kureba nyine isura yiwe akandi kakiri gato se wakareba ukamenya ugasa nawe niba ari umupapa ari papa cyangwa ari mama yagiye gucya nyine yakivuka uhita ubona nyine agashusho nyine afite ukavuga cyangwa se ukumva n'abantu wenda baravuze ngo uno mwana arasa nk'uyu nguyu babivuga naho kwishyiramo ko ari we basa nyine katubifata gutyo yafite amatsiko kure agasura ke nta kintu ukimara kumureba rero nyuma kumureba siki ukimara kumubona nyine wabonye iki watekereje iki wabonye Nagiye natekereje narishimye nyine naramubonye mbona ni keza mbona nyine birandenze ndishima ndagafata reka nongere nkubwire ngo congratulations umwana mwiza w'umuhungu wibarutse hanyuma expectations ninjoro nibwo nari impostinze akantu ndavuga ngo don't expect when you expect too much ntibigende nkuko ubye expectinze uba disappointed ukanababara cyane what was your expectations about your baby your born baby akana kawe akabebe kawe what were the expectations meze gute kumwana izo narifite zose ntago nzabaye real numvaga nyine shaka umwana uri healthy umeze neza ufite ubuzima wuzuye na rero mva ntacyo nzi nake umwana wanjye yavukanye yakaje kameze neza ko nabonye umwana wawe ari igisore yavutse afite ibiro bingahe uramubona ku mana nabonye ari igisore ndavuga asubundi ngombwa none nabonye ibiganza mwaposinze akaganza ke ngira ngo kuri uwo munsi niba atari umunsi wakurikiye ndavuga ni yavutse ari ikiponga ko mbona ari umunyezamu arashaka kuzahita ajya mu kibuga ntabwo ari munini cyane yafite ibiro 3 n'ijana ibiro 3 n'utundi turenga wow urumva ko ibyo byose yavutse ari umwana munini hanyuma nyuma yo kwibaruka ugombaga guhembwa inshuti ze zaraguhembye abavandimwe abantu impundu zaravuze mu muryango byagenze nyine duhe isura nyayo nyuma yo kwibaruka kwa n'ubu kereka hari kwihisha n'uyu munsi ine mana we urukundo ni rwinshi cyane baraza buri munsi mbese n'umwanya wo kuruhuka bari muki niki cyiza cyo kubyara muya cyo kwibaruka ikintu cyiza cyabyo umenya agaciro k'ikiremwa muntu donc ubusanzwe ubiza ariko ubimenya birushijeho hari ibintu ugenda uha valeur mu buzima bwawe hakaba hari n'ibindi bima valeur urugero nk'ibintu byandakazaga cyangwa bikamfatira umwanya mbere yuko mbyara ubu ngubu nabitembereje ubu nyine uhora uburi bize mu mutwe nta nubwo bitembereza ngo uvuge ngo ngiye ngo kwiyama ibintu oya birijyana ubu ufite umwanya w'ibindi bintu ubutekereza umwana ije azarya iki azambara iki iyo utangira mu mutwe wawe kumva ahubwo ufite ubwoba ntabwo ujya ubona umwanya wo gutekereza ibindi bintu
bidafite umwanya. Isomo rikomeye wakuye mu kubyara ni irihe? Ushobora kubwira umuntu wese udukurikije ngo iri ni isomo rikomeye. Nawe mukobwa urimo kora ikintu kiganura muka ubyaye. Iri somo ugomba kuzaryiga, ugomba kuzarimenya. No, isomo ni muri rusange hagari ku bakobwa gusa no ku bahungu mwese. Nyine umuntu uwo ari we wese ni ukubaha ababyeyi. Not mama kuko ari we wakubyaye, ubwo papa na mama. Kuko bose barateseka. Barateseka mu kukubyara, mu kukurera, ibintu byose. Ni ukubaha ababyeyi nta kindi. Twinjiye mu turu n'utundi, ni agace gasoza ikiganiro. Ni hahandi habarimo twatubaza. Utuhese. Twatubaza nyine abantu baba bibaza babifuza ko icyamamare twakiriye kuri Ago TV show tubaza. Reka mpere ku nkundura yabayeho mbere yuko wibaruka. Hakandi ku inkuru ko wabyaye nyuma bikaza kugaragara ko utari wabyaye. Izira nkuru zaje gute. Ubwo nizimara numara kudusubiza kuri icyo. Tujye ku kijyanye n'amafoto yawe. Utwite amafoto yagiye hanze akavugisha benshi, najya kura kumwe n'abanyambaga za bigasanga ayo mafoto ntayariho, kumwe n'abanyambaga za kimenye ngasanga ayo mafoto ntayariho. Ntekereza ko ari nibintu bitigeze wenda bibashimisha kubera ko ari amafoto sinekereza ko ari mwebwe mwayasoye. Iyo muza ko ari mwe mwayasoye twari kuyabona kumwe n'abanyambaga zanyu. Ariko reka duhere ku cya kuri cyo cyo cyambere nari nkubwiye. Icyambere nyine cy'inkuru really ngiyewe n'aba disappointed ku rwego ruri kuri revenue n'iri hejuru. Handi nabaga niryamye nka hano mfite nk'ibintu ndi gukora. Najya kubona nkabona ngo umuyango ngo yibarutse ngo umwana ngo w'umukobwa. What? Akabivuga neza. Noneho ikintu kibabaza. Ibinyamakuru biri professional. Apana n'ibinyamakuru umuntu abatazi bya bindi bya nyabyo. Wenda wa wundi nawe uri gushidikanya akabarampamagaye se muya wabyaye nkabwira please. Abantu ntanubwo batumaga base n'umuntu aruhuka no mu minsi ya nyuma njye bikambabaza kugeza hari bamwe njyabaye ngombwa ko mvugana nabo. Ndanavuga ngo iki kinyamakuru cyane kizongera kwandika inkuru nimwe kuri njyewe mutambajije nzabareka kuko nabonaga nyine bimaze kuba too much kuko nubundi ngiyewe baranyandika narabimenye n'ikintu bintwaye nabyo kubera ko nimba ndaho bamvuge njye se ndushe cy'abandi ariko hari ahantu byagezeho biba too much mvugana n'abantu ruguru ndabwanjye icyo binyamakuru cyane kunyandika bizaba ibintu bigiye binyamakuru cyari ikihe ntabwo nyivuga okay ariko next time nzabivuga nabo njye ndambiwe njye muyango kuzajya nirirwa nza nta muntu mbangamira nta muntu numwe mbwira nabi njye nkaza muri interview na muntu ujyunuka ngo musubize ariko bagakoresha kwa kuntu babona ucecetse bakajyana gushaka kuvuga. Next time nzabivuga sibyo yago. Next time nzabivuga kukarubanda banabimenye kandi njye nje kuvugira hano ikintu kikarebwa n'abantu benshi abo bantu bakanenga abo bantu kandi nago ntagari byiza. Urugero nje ngavuga ngo yago ivuga ibinyoma yandika ibinyoma abantu bazabyemera kubera ko ntabwo basanzwe bazi ko njye muyango nza nkavuga ibintu like nyine biri negative ariko njye ninza nkabivuga ntabwo bazabihakana bazabyemera ko ntabwo nzambabeshye. So next time ibinyamakuru byose ushaka kuza kwegera ikiganiro babimenye bajye bambaza nimba ari ibintu biri fano ashaka gukora ntacyo zabikore ariko birinde gusesereza cyangwa kwandika ngo gwinda ngo yimvutse. I don't even think ko ibyo bintu be making a sense simbizi ku kinyarwanda gikora. Ariko ngi iryo jambo bajye barikoresha kenshi kandi rikambabaza nkumva rifite uburemere gwinda yimvutse nkibaze nda yimvutse nite yite ningana gute nifite ameza ngaye nifite ibiro bingaye ni nyine nigaragara gute bikancanga. So please hajye habamo respect ku bantu nono wakandika ibindi bintu ariko kunda ubuse ko muvuga ngo narabihisha none yabanza kuba narabigaragaje kuva mu kwa mbere mu kwa kabiri nari gusara ariko n'ubwa nyuma babimenye bari byari ibintu bibi cyane. Sorry nari ngiye amarangamutima ndagarutse. So please mumbabarire abayoboke mumbabarire sibyo. Yes hari ikindi icy'amafoto byandi byanjye nakubwiye ngo njye ntago nabihishaga yago
zarusha umwotsi nziri kushya ntago bibaho njyewe ndabyuka ko ari amafoto ukuntu nayifotoje usanzwe ku ifoto ndayikunda urabizi ibyo hari umukuzini wa Yves wari ufite anniversaire noneho biba ngombwa ko baza kumufotorera hano mu rugo noneho umuntu aje kumufotora ndamubwira ko se nanjye wanyifotoreye dore mpagara aho ngaho mu muryango nukuntu nari mvuye mu mujyi nambaye ntacyo nahinduye nayambaga akanzu k'umukara aba nkubisi ya mbere mbona biciyemo ndakugendera ndahinduye nzana indi outfit y'ishati aba nkubisa andi mafoto ayajyana gutyo arayanyoherereza nzi ngo birangiriye aho siyaciyeho iminsi itatu cyangwa ibiri baf mbamubonye amafoto kuri social media ndavuga okay urakoze nuko amafoto yaje nari mvumbye ifoto nari nyifumbye inkoraho ariko that's fine yaraje gufotora nde yaje gufotora n'umukuzini wa Yves afite anniversaire hano ya hano mu rugo nawe uba wivumbiye ifoto ndambwiye ati wanyifotoye ko umuntu ufotora neza ukitambwiye ati yasiba ayo mafoto nyuma yo kuyanyohereza uhita uyasiba yago umuntu muzima okay nako babana bizina abantu bagera hano n'umuntu ufata ifoto abaza uburyo ari buyihandling so nje numvaga nawe ubwe ntagarabona ifoto yanjye nkibaza araza se kwikoresha iki actually yaranabiza ambwa urabizi nago nya posting nzakubwira right time yo kuba wa posting sinzi impamvu rero ategeza nyumva amafoto ko yabaye expert nago mbizi bwo Utekereza ko ayashyira hanze yaragamije iki? Kurumva niba ari wewe urufite kamera afite ni karita. Yansabye imbabazi. Akabereye amavu nari bumuvuge ko next time nawe. Nzamuvuga kandi abantu ubwo bahita babyumva ko nabo batazajya bamuhereza akazi. Ariko kuri no shuro kanawe muwabarire. Yahoraga nsaba ngo nese posting. Hamwe su posting nari nabikubwira. Naketse ko ari ugutwika. Okay. Nacyo. Yaratwitse turatwika harashya ariko it's fine byararangiye nabyo ibyakurikiyeho nyuma yari amafoto byaragushimishije amagambo iki hari byo ntekereza ko nyuma yari amafoto niko muya ndagira ngo tubwire nyuma yuko amafoto agiye hanze ibyakurikiye ku mafoto byaragushimishije kuko nibuka ko nyuma y'amafoto yuko agiye hanze ni nabwo nabonye ya message wa postinze kuri Instagram story yawe y'umuntu wagututse bitutse inyandagazi bitutse bibi cyane ku buryo nahise mvuga ni Imana izagufasha ubyare neza kuko nahise mbona ko iriya message ishobora kukugira gute kugutera nk'ikibazo ukanabyara nabi Ura muntu rero byose na burasi umukobwa byo byose n'umukobwa n'umukobwa kuko yavugaga nk'umukobwa aracyari Rwanda zabona nawe Imana imbabarire mana we ariko uko yes wese ko yanutse umugani harya nende uje uvuga ngo nunuka nanjye nzagutuka DJ Brian shako yanyiherereho nanjye eh bira bitutse narabibonye ubwo baburanyije uzuko nisha uvuga ngo uyu ni narabirebye iye ejo ndi nayo ngenda bire uriya muntu usujyana umuntu wakure bira bari umuntu wa hafi wawe noneho nanubwo bari n'umwanzi okay ashaka ku mwanzi ariko abari umuntu sanzuguzi umuntu wazanye nyanya yibanga muri message ngo yes urabona umunasi abantu asigaye afungura fake account akaza akakwandikira ikintu cyose ashaka kimuri ku mutima ariko nanjye ndaseka kukura rudasinziriye busa kugira ngo urare rudasinziriye no kugira ngo witurize wahitamo ikiyago ba namunera ko yarantutse kuki wabipostinze muya numva ndi mu bantu bakubajeje ibyo bintu postinze by'igikombona ari ibitutsi gusa subona uzimpamvu ntawe postinze n'ukugira ngo nge mfite abantu benshi bankunda iyo mvumbuye mu mwe rero mbona ushakuntuka ushakumbabaza ndumva ari n'impamvu namwerekanye naze do ese ko Imana igire gute ikubabarire nabiko se nta muntu umwe ngishije inama nta n'umuntu mbyeretse ariko kujya n'abantu babone ko ndi proud no kuba umuntu yanukarega rya nta kintu bintwaye kuko umuntu wese afite ukuna mbona afite ukuna abona muyango umurezi nawe afite ibintu byo agomba kuvuga so nayo postinze nyine kugira ngo neke n'abantu ko wanuka utanuka ndi muyango nabo nzareka guseka ntago nzareka kubaho kuko ngo wanutse nundi ushaka kuzabikora hazaza
amenye ko ari kwandika ikumazi nakino nakiyo intwaye pe ntabwo nari postinga umutima mubinga biki oya ari poste kujya nabantu bajye bareba ibintu biva mu bantu ibintu biva mu bantu cyangwa abantu wundi barakaye well nayo ndi mpamvu nabiposti nzi postinga ngo umuntu kane nawe ntabwo namusubije oya ntabwo nimba hari sha abivuge muri comment nago namusubije naramyihoreye ndabizi ko ikintu kigana ari buze kukireba niki wamubwira wanditse ra message nundi wese uteganya kuzandika message mbi kuri wowe kankubwire iyo uhemutse nawe uba wihemukira nyine ntazongere uretse nanjye ntazaje nundi muntu abikorera kuko abantu turatandukanye ashaka kumbwira kuri iyi akabikora undi muntu uwo muntu akaba yanamumenye cyangwa se akabikora undi muntu nawe akamutuka uzi kwa nti umuntu akagusubiza nawe noneho akagukorera birenze agakuba agakuba sinago nawe wasinze nyine wenda natsajya abona yabuze aha tukira abantu ajyaza wenda nyandikire kuko nge sinzamusubiza ariko ntaza ifate ngo abikore undi muntu turatandukanye turacyari mu tuntu n'utundi umuhungu wanyu mwamwisende amazina yose yitwa Kimenyi Miguel Yanis Kimenyi Miguel Yanis ubwo abari biteze kumva cyane no kumenya amazina y'umuhungu wa Kimenyi Yves ndetse na Muyango Claudine nizere ko muyamenye turacyari mu tuntu n'utundi nkuko nabivuze ndagira ngo utubwire zira message zaje nyuma hari message zaje zikubwira ngo congratulations musubireyo ntamahwa impundu zivuge mu muryango zigire gute ariko ntajya habura utu message tubi tw'abantu baza bibaza nema mugiye kutuvuga mu mazina mu ubyaye ntabukwe ubuse urumva bimeze gute kuba ubyariye mu rugo rw'umusore ntabukwe mwakoze mubeshya abantu gusa ibintu nk'ibyo nubundi Kimenyi nibyo twari dutegereje Muyango kuki abakobwa mutari serieuse kuki mwicisha amazi kuba aragiye kubana n'umuhungu ibyo byose ndagenda byo tubikomeho byo wabyakiraga gute ese niki wabisubizo abantu bari banditse izo messages zaje gute cyago ngire nuko ntakunda kuvuga nabi ako ntanubwo ari nuko uvuga nabi nshaka kuvuga reality umuntu akavuga ati ah Muyango yarengere cyangwa yavuze nabi kuri ya go TV show ariko uzi uko ni ibintu biba bimeze icyambere ntawe nasebeje mama we tiyo ngo avuge ngo akojeje isoni mama nasebeje umuryango wabo bantu sinasebeje umuryango wabo bantu sibyo nta okay ntawe nagiye ngo mbwire ngo wampaye ikintu akore iki sibyo hari ibintu hari abantu batabafite n'impamvu zo kubabara arabona utafite n'impamvu habe na ntwabe umuntu akirandagaza ngo abadiaspora ngo uradusebeje ahubwo wosebeje abadiaspora wovugira diaspora really ako diaspora barago bahari ugasanga umuntu nta muntu n'uyu numwe nase uwumva naramusebe ninde se course ntabwo mana yanjye nyine ngiye kubijya deep navuga nabe kandi ntagari ibyo gusa abantu bajye bamenya nabo kute uyu munsi ngine bimeze gutya ariko ejo kandi kindi abakoga ni bagaseke abakoga bagenzi babo kujye wicecekera umwari we ni muri kuri ya go TV show aba mama benshi bari kundeba hari nuvuga ngo kuki ntabyaye nubwo bukwe ntabukoze koko mana nyine umuntu wese afite bade ni umuntu wese afite ibibazo bye n'ujya kwita ku bya Muyango uraza gusanga warengereye ubu yo yago ntubizi ingo ntago ubizi ukuntu bimeze God forbid nawe nifurize ikibi ariko njyewe niba ibyanjye bimeze gutya let it be nyine reka bibe gutyo niko Imana iri kubishaka the moment kuko nta kintu na kimwe Imana ishaka kitaba sibyo niba ushaka kuzabona Muyango neza kuko yambaye ikanzu y'ubukwe kuko yambaye iki ninambaye irambereye I'm sorry to say so ku naga aribyo nakabaye mvuga ariko niba aribyo abantu ushaka ko mvuga reka ariko mbivuga sibyo hari nka story nyinshi mbanzi uyu munsi umuntu akajya tuvuga rugero mu murenge umukobwa afite aho yaraye umuhungu afite aho yaraye
je ubwo naga ari bwo buzima nyine numva nshaka na numuntu mbifuriza ariko niba ari byo bintu babashaka ko tworosaho twibomboreka tubwe ngo dukore ubukwe batagira gutya ntaga ariko bizagenda kuri muyango umunese amenye ibye nange menye ubuzima bwanjye siko ubyumva yego hari nabaguteze iminsi ngira ngo ugire icyo ubivugaho bavuga bati nubundi nibwo buzima bwa basitari ejo ndo bagiye kubyarana batandukana mu magambo make ngo it will end in tears subona nibirangirira mu marira igihe cyanyacyo nzaba naragikoresheje neza uko mbishaka sibyo mbanze nanabibwira banabimenye nta muntu uteganya ikintu kibi ahazaza cyangwa ariko binabaye nakazi kanje urikumva nta mana usera kugira gute oh ngo it will end in tears ntacyo igiye cyatambutse byari umunezero kandi narawinjoyinze so what kandi umuntu utarambonye ndira iminsi itambutse nategeza ko azambona ndira in future no ndacyari muto mfite ubwenge imana ifite uko igenza ubuzima bwanjye ifite ukuntu inkunda itandukanye nuko abandi babayeho umunyine umuntu wese afite imibanire ye n'imana nuko igena ubuzima bwe n'imibereho ye so for those bavuga ngo it will end in tears okay let's wait and see nibiba bizabe ko nibitanaba nako ntabwo bizaba yeah numva ruko yego unyemerere tugaruke rero ku kubindi bibazo abantu barimo kwibaza muri no minsi bavuga bati kuwe kimuyango nakimenye baterekana umwana wabo isura ese bimeze bite njye mbona muri comment na post nka ka video wenda nabonye nayo postinze yaba kuri Snapchat yaba kuri Instagram ngo watweretse kubera iki bundi umwana muzamurekana ryari ese ntihaburamo nubaza ati bura nta kibazo umwana wanyu yavukanye gituma mutajya mumwerekana koza namusatsa afite abantu bafite amatsiko ariko mbandanya bamaje sibyo ntawe mana we asundu kusha ndabikuvuga ubundi wari kureka kubivuga ibiki umwana wanjye ntumuzi ntiwamubonye hari cyose afite kivuge n'iki bari bivugira ko ngiye ndo bashaka kugira ngo none mwabise tambwe yakoma ari nabamwita muzehe ariko mana kubera ukuntu ari umusore nyine ni umusore nta musatsi ifite okay ku kintu cyo kwerekana umwana uzi impamvu utaramwerekana yabona umubebe mbona na forme afite nyine no ku ifoto se wamufotora byamye wamufotora yicaye byagenda gute ariko kumwerekana n'ubu ngubu mufashe ifoto nkabone ivuyemo nayi posting nta kibazo nta kintu kiro cyo kwemwe nago tuzerekana umwana no we nejo ndamufotora no even yo njambira ni se bebe nzamufotora ryara akambira ngo naza n'umusatsi ariko nago umwana wacu tumuhisha umuntu ushaka kudusura za murebe n'amafoto tuzamufotora vuba tuje go n'asiyo mpamvu afite Instagram no kujya nyine tujye dushyira amafoto ye ariyo nyine twabaye dushyizeho ni ugutuma nyine abantu nyine barebe nyine ukuntu ibintu bihagaze bihagaze ariko nawe tuzamubereka yego nanubwo ari kera nanubwo duteganya ngo kumuhisha wahisha umubebe wahisha umwana nyine ntabwo byanankundira unyemerere ngire icyo nkubaza kuri no comment ni comment maze iminsi mbonye wanasubije ni umuntu wakwandikiye kuri video wari wagiye ahantu kugusinya kontra na Danube kampani yitwa Danube arangije naka video wa postinze umuntu aje ajya muri comment aravuga ngo aba Slay Queen ngo mutinzwa no kubyara ngo reba ukuntu ngo muhita mwimeza neza ngo nkaho mutabyaye ndaje mbonura wamusubije ngo mind your own business niba mbyibuka neza comment nkiri yayo ni iki wayo wayanditse ni iki wamwe ndaje gutera comment ugira umunwa urafunga nese si ibintu bigaragara okay wait kiza cyane nge nararambwe ibintu bigaragara umuntu kuza kumvogera kuri Instagram akagenda nanjye nta kantu mubwiye asundi ako nzabireka tu nyine nzareka kujya mbasubiza usibye kugiye se naheremba reka urabona ngo Slay Queen ngaba Slay mutinzwa no kumara kubyara
urase yabonaga ameze neza nakiraje shape urakura nuriya muzi wose nifitiye ngo ngo nimejeje neza nakubwiye ko ku cyumweru cya kabiri nari natangiye akazi ku cyumweru cya kabiri ubyaye cya kabiri nabwo byarankindi menya n'icyambere nacyo nari kutankora so nago rero nabona akazi ngo ndike kujya gukora ngo none se wakira umwana baramugendanaga hagiye hose wait nako azabaza nukirwa mbungana n'umwana cyangwa nkirwa ngumanya hano nawe nago bimakinga sense yago nago bimakinga sense ngomba guhaguruka nkashakisha ubu se adure none nko mukabarira ah kandi ko none se nje nzareke kujya ahantu nshaka ngo nuko bimeze gutya na gutya ako abantu babakeneye kumuna bahubwo ngo mukabari hashya gute se hashya gute yavuga ati uyu mubyeyi koko menya yafata video nta kibazo bazazifate ariko ntago nzareka yesu nzareke nje kubonana n'abantu n'inshuti zanjye nzareke gusa ngo nuko ngo nago uzugiye kuvuga ngo ndaba nk'ukuntu abafana bayo babishaka cyangwa abantu bamukurikira babishaka babaho nabi tubwire ibintu bine byahindutse nyuma y'uko wibarutse uvuga ngo ibi bintu byarahindutse nyine tutaroma ku buzima bwanjye nagiraga ibitotsi byarahindutse cyo ni icya mbere icya kabiri ako kantu ubanza kari hafi uburyo uhise ukavuga ukuza ibitotsi nagiraga byaragiye icya kabiri cyahindutse nushaka kundubwe n'impinduka zabaye ku mubiri wawe n'ibyahindutse mu buzima bwawe imikorere n'ibindi komeza umva nakundaga ikintu bita kugenda nyakuzi kansanga hano wari kaguru koko nabaga nigendeye mu bashuti mu dukinyi n'utuntu turaho ku kazi nagenda ubu shamara nyine umunsi bushobora nko kwira nanjye ngo bushobore burira bukongera bugacya bukira bukongera bugacya ndi muri ino nzu umwana aracyari muto ya ngomba nyine kumurera ikindi se ubucyahindutse n'ikira ya ibintu byinshi bigenda bihinduka uyu mwana riza ku kanya tubyumva utamva ku mwana rize nubwo inzu yose yabifunze wicaye hano ari hirya uramwumva kandi imbere yaba wowe nta nubwo nawe kumva n'inyoni ko ahubwo ubu ngubu ibintu byose nyuma nyine ni byinshi bihinduka ku muntu yego mesaje cyangwa se ubutumwa bwaturutse mu muryango wawe ndetse n'umuryango wa Kimenyi ubwo wibarukaga zari mesaje zimeze gute nziza kuvuga ngo nziza gusa hari message uba wasomye kuvuga congratulations nyine ntabwo kugura ngo usubireho nta mahwa yo nasibye ahubwo sibyo bavuga ra barahazi se usubireho nta mahwa barahazi se bazi ibyo ahuriyeho nabyo nibikise nahuriyeho nabyo sina nkubwe ngo ejo subireho se wasubirayo nagenda bivuze ko uteganya gusubirayo vuba nicyo gisekeje se uteganya gusubirayo vuba hehe ho nyine nawe jyayo si byagore no ko yarakera ibintu byayo ni isura yagomba barira ese uzabyara hari ahantu iyo umuntu aguye ngo ngo musubire nta mahwa nuko unavuze ngo bamenye ko byari eska ari umuco ni ijambo nyine abantu nyine bakoresha nyine nko kuguye imundu nko kubwira congratulations so nyine umuntu akubwesura nama wa murakoze ntakindi reka tugire tugana no ku musozo tugire icyo tuvuga kuri iki kintu abantu benshi bibaza bibaza ugire opinion yawe cyangwa se ugire suggestion yawe ubitangaho ubukwe bwawe na Kimenyi n'uyu munsi hari abantu bakibyibazaho impamvu mbukubajije ni uko muri comment ndabizi ntibigomba kuburamo uko byamera kose abantu bibaza none se nubwo mwibarutse ni byiza ni byiza ariko se muzakora ubukwe ryari nta bukwe ako ubwo menya ari wowe ubyibaza disi uribarije ugiye muri timu se timu y'iki timu ntagikwe
ntacyo ntacyo nzi none se bo bicare bavuge ngo nta bukwe nibuba bazawubona nibutanaba ubuzima buzakomeza nikanzemo ningizema kikango ubaye iki se shaura kabye yabura ka bukwe nisubumba bwire ngo mbabwire ngo mutegereze ngo kwezi gutaha ngo mutegereze ngo umwana ngo uko mbayeho biranyuze au kanu nakumbisha cyangwa uko mbaye bigize gute birakunyuze full stop nange bese banyambika superadara ku munwa zi kandi bukomeze ya nago ibyo bintu nzongera kubivugaho mbaye hose nabukwe napfa wese zako napfa yago nago hapo kuko hari benshi tuzi babaye ubuzima bwiza cyane no tukeno kujya kubandi naba ego kumana yanje ese ubundi ubu ubwo mbukoze nje mfite nubwo akwara bazajya bambaza ngo se ngo muzatandukana ryari ko abantu ko banyibazaho cyane ndumva ari nababyibaza so nabukwe nakadomo hari nka data murateganya gukurikiza kimenyi Miguel Yanis ryari awundi yagoruzura bro ano tubwizanye ukuri uba muzima oya gwe komana yagofite imyaka ingahe ufite imyaka 27 yego n'abasitura cyari muto niyo mpamvu sha yumva ari utubazo nyine umbaza nkumva ndeze gukurikiza kubyara umwana wa kabiri n'uwa mbere arataragira kuko n'amezi nangahe ukavuga ngo nteganya kumukurikiza ariko hari abantu mbambarije mbibaza none se nkakubwira dufite urugero rwiza ndahita mu urugero rw'umuntu wa hafi w'inshuti yawe w'inshuti y'umuryango nagukunda rwose Anita Pendo Anita Pendo yabyaye Tilan nyuma y'igihe gito rwose nta gihe kinini cyacemo abayibarutse umwana wa kabiri ni ibintu nabyo bibaho hanyuma nyine bashaka nyine gukora vuba vuba birerera abana bakomeze nyine ubuzima busanzwe kuko nge nta rush mfite ndumva nako ndabitekereza mwumva mwazi abyara abana bangahe byibuze nde nandese wowe na kimenye ntabwo ibyo mbese muya uburyo mbajije ngo wowe ngo nde nandese ko wagira ngo harimo akantu udukinze akaye ngo nde nandese oya nyine nuko mba numva uri kumbaza ibibazo wazambaza kera okay reka ndeke kubimarayo umuhungu wawe byibuze nubwo ata agomba kugira amahitamo ye yo kwihitiramo kuko hari ibibazo nzabaza kimenye hari ibibazo nanze kukubaza kubera ko uri mama w'umwana ariko ntabwo uri se w'umwana nawe hari ibibazo nshobora kuzamaza ningira amahirwe yo kumubona cyangwa se mwaba munere kumwe yaba ari amahirwe akomeye umuhungu wawe wanyu nubwo agomba kugira amahitamo ye wowe wifuza ko byibuze yazabike kuko bibiliya iravuga ngo utoze umwana inzira nziza azarinda asaza atarayivamo inzira uzatoza umwana wawe n'umutoza kumenya imana no kumenya bibiliya no kwigabira no kugira gute hari umurongo niyo yakura azivuga ko hari ibanze yahawe n'umubyeyi we byibuze wakwifuza ko umwana we yazabike nifuza ko yaza kurara umwana ushimwa n'Imana n'abantu mu bibazo byose twakubajije mu kiganiro tugiranye ni iki wumva tutakubajijeho twagomba kukubazaho shani byinshi sabaye nawe ubutaha nari nkumbuye abantu bakurikira Yago TV show yes wakoze cyane kunsura ndishimye ibyo mutambajije umva ko wabimbajije gusa ibyo utambajije nabyo ubwo nawe ubutaha abantu nibasaba pati tuse uzahinduha koko muya ungeregezwe nigengesera nzwe nigengesera use bazayisaba nabi ibintu byose navuze nguki nibayisaba uzayibona muri kome ahubwo ikiganiro kikimara gusohoka bakigeraho hana huvuzaho
barita bagata ubwo part 2 nyuma ya 1 week cyangwa haja tura tusoreje he aho nyine ha ntabwo urabigarwe kandi ibintu by'ubugwe ugire ngo tubyorose tubivemo tubwire umuntu urimo kugukorera show muri no minsi unatubwire indirimbo urimo gukunda umuntu uvuga ngo uyu muntu arimo arankorera show hano mu rugo ndimo konsa umwana wanje ndimo kumwitonda ku mateya uyo ndi ko umwana wanje mukuremo iyo ndi telefone yanjye giye iyo ndi konsa umwana nago njye mu bintu mba ndi concentre eh iyo wibere hano mu rugo rero umuntu guha show indirimbo urimo gukunda no ukunda umusazi subizi eh umwana mbaza ngamushyira bundi nanye akuzu ku telefone yanjye ga ndayibuze yago ngiri mu cyumba Se ndabigenza gute ko nsigaye nibagirwa rekane twongeye kubona kandi kantu kahindutse ku buzima bwawe Marira na Philipita bubahwe Juno yubahwe hajya wait Iyala Okama Okama yubahwe wa mwana waririmbye abayuda ninde Shan Breezy big up ndende nyibutsa yago platine yubahwe shumureta cyako bivuge cyako niba bahanzi bubahwa uri kumva Kenny Sol yubahwe wait one away basa ukumva nzigereje Medi muri my voice kombizi kiyo ndirimbo yo utayikunda ariko ufite icyo kibazo ndayikunda uri kumva n'umutima wanjye ugireba se ndayireba icyo nakora ni challenge zayo kubera amagambo arimo nago ariko narayikunze nje none usukuntu ngunda byacitse byashyushye yego wowe n'indirimbo imeze kuri wawe n'uyikunda Queen of Sheba none hoyo ewan ndena nayikunda cyane kuca my voice ndasinze abantu bavuze ngo ntaga ari nziza ima mediyo bawe se ko bose mbavuze mare dukuta muvuze ra ntaga iruka kuduhereza hit nawe kuduha indirimbo katapira se ntaga ikiriho oya imaze igihe nje nyine abo bantu ndi kuvuga ni abantu muri no minsi bari nyine bafite uturirimbo yeah tuma kugukorera muri no minsi ni nk'ibiye biganu urimo kuroka uvuga ngo byibuze kino kiganiro cye umunankoreye show yago kunazi gutwara ngaba nazi yabona motoka makariza se nyira handi nyuma abagore barasama n'abagore n'abakobwa my goodness akosha yago Yago TV show nayo yubawe. Gihoze Smart Girl. Iko nazi gutwara. Nkaba nazi kuyobora vera. Sayubawe. Yago okay. Ndeba Yago TV show. Barasambana. Ndeba show zose. Barasambana. Njyewe gihoze nikomeza ku mwami. Sako cyo umuseka. Yakuba abantu bazajya ngo umuseka ku bushake. Yose ndamukunda mane. We yagiye arabiza aransetsa nka se. Aransetsa. Abantu banabyumvira muri iki kiganiro. Nanjye abantu bansetsa. Gihozo iyo yakoze ikiganiro ndakireba. DJ Brian ndakireba. Yakamana we. Ndaba ari abantu batatu bakoresha. Nyine gukoresha ibiganiro nkabara ko mba nzi ko ari batayibuzuye makantu kari bunsetse nkajya hasi ndana uko mbansetse n'abakunda n'abandi bantu bose muri rusange batumirwa bawe ewana naha dusoreje dushimire cyane Muyango nabonye baratangiye ariko no kubona ibiraka company se zize uri active retire ubu ngubu zize zikore ubu nibwo ndi tayari neza ego baba ako wumvise byonyine ukuntu nabamariza uwimisatsi n'amafaranga
Nibaze none hari uwankubisa amafaranga. Nyabuneka nyabuneka kampani zikorera I Kigali, kampani zikorera hanze y'u Rwanda mwifuza abantu babafasha muyango akwishyura nibumbi harya nibiruzura 300 ubu. Ariko kureba ari ibintu. Oya afite 2,262 kuri Instagram. Yeah. Ewan ari mu bakobwa hano mu cyu Rwanda bagira imibare iri hejuru. No kuri Snapchat. Kuri Snapchat ufite ingano. Njye niho ngira abantu bandeba cyane. Ufite ibihumbi bingahe? Kuri 2,600 gutyo. Ahubwo nuvuri 2,700 mu kanya n'ibyo ari 2,700. No views. Zirebwa n'abantu nk'ibihumbi nka 5 ibaze kuri Snapchat. Ibihumbi 5,400 umva ya nyuma nibihumbi 4 ubundi zaziri hejuru. So ni karibu. Mu mugane ari mu bakobwa umuntu atatse kuvuga ko batwika rwose. Aratwika mu yanga, aratwika bari hejuru cyane. Twe dusore janga dushimire cyane mwe mwabanye natwe kuva ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma. Dushimire umuryango wa Kimenyi Yves ndetse na Muyango Claudine bemeye kuduha karibu mu rugo kugira ngo tubasure tubaganirize kandi munamenye byinshi kuri Muyango umaze iminsi yibarutse umwana w'umuhungu mwiza cyane ubwo umunsi azamubereka nge nagiriwe ubuntu n'amahirwe reka mbimushimire cyane ntabwo ari abantu bose nanubwo ari abanyamakuru bose bagiriwe ubwo buntu bwo kuba bahabwa karibu kwa Muyango ariko reka mbigushimire shimire n'umuryango wa Kimenyi na Kimenyi nubwo atahari ariko reka mushimire ntabwo nazanga atabizi mba ngomba kubanza ngamubwira bwa mbere ngamubwira ni ngiye iwawe ngiye kuganira na madame akambwira ati ni karibu nawe nkaguha mu ngwa ati ndaje nawe ukambwira ati ni karibu reka mbashimire cyane kandi wenda hari ibintu abantu baba batabaziho ariko wenda ngiye byaba umuyoboro mwiza wo kubibabwira ko muri abana beza uretse kuba wenda mugira urukundo muri nabana beza mu buzima busanzwe reka mbibashimire kandi no kuba mwara mpaye karibu mu muryango nabyo naga I don't take it for granted ni ibintu nubaha cyane ntabwo ari bose ntabwo ari abantu bose bagiriye ayo mahirwe yo kuba bahabwa karibu mu muryango umuntu akaza akisanzura nk'uko wenda ngewe bimeze ariko mbishimira Imana kandi nkabibashimira mwakoze cyane kutwakira wambaye neza say thank you thank you ega ko abantu nyine baba batari kukubona eh ntabwo babaza uburyo mba nasitembye batwitse ariko ngewe ikintu kiruta ibintu byose nuko iyo nambaye neza nifata agafoto nkahita nkoherereza umukunzi wanjye ku kantu nshyizemo niko nazira ibintu mwishoye sawa bye.